Njye nigeze mukoraho. Ariko umukobwa yari agiye Ariko no ntabwo kuguha inzira nigeze yo gutaha. mukoraho. Njye nta nubwo namubonye n'uwo munsi muri kuvuga sinari mpari. Ariko wabaye uwe. Kandi Se umaze naramukozeho, kunanirana. ma. Mami, sinzi iby'uyu mukobwa rwose, njye ibyo bimaze kuncanga hanze aha ngaha. Ubushize yamukubise ngo ari ngo bari kurya imineke. Aha. Ase ko twabanye neza koko mu gihe twari tukiri kumwe, wambabariye? Ase wambabariye ko uzi ko reba muri ino Kigali koko urabona ndi bujye? Aho ujya simpazi, narakwihanganiye bihagije. Kandi umva, hari igihe uzankenera, reka ngende. Yigira umuntu w'umurokore byataye, kandi ashaka ko tumugusha. Nk'umurogore? Iyi cyane. Kumugusha? Cyane. Ako kantu ngiye kugakora. Eh. Agakina gute? Akira. Ni ukuri. Niyo mpamvu nabwabariraga. Ariko Ndakoze. paka ndakwemera. Ndakoze ko Ndakwemera. mu muryango wacu ntabwo hajya havukaho ibizungu. Ndakwemera, ngaho se mbwira. Ukuntu bimeze rero, twari dufite umushinga w'amahoteli, ibijyanye n'amahoteli, twubaka amahoteli n'iki, ifaranga arayifite. Rwose nta kibazo, waza mu rugo, nta kibazo rwose, ukaba uhari tukaba tuganira, kandi Yesu aragukunda, sibyo? Wowe ukanjyana mu rugo? Cyane, mu rugo iwanjye waza nta kibazo. Ni ukuri Imana yazakumpera umugisha. Ngaho haguruka tugende nkujyane mu rugo. Umva nkubwire pa, nimba ibyo umbwira ari ukuri, cyokora ndagusabye umbabare unyereke ahantu yaba akorera, kuko nimba ndamuturumburamo, Eh? nimba ndi bukore iki ngo iki, none se urakeka ndi Gabanya bwicare umujinya, nkatuza? gabanya umujinya, tuzagere kuri deal yacu dushaka kugira. Nuko ngabanya Sibyo. umujinya. Urumva? Ngabanya umujinya, uriya muzunguzayi atwara imitungo yacu yose. Yego. Ntabwo yayitwara. Eh. Ahubwo ni ugukoresha ubwenge, urumva? Wowe shaka ukuntu wabigenza ariko udakoresheje umujinya. Mbega ubwenge bwa rumara no gukunda! Uriya mukobwa yaramubwiye ngo twariye imineke y'5000, twariye imineke itatu. Urumva imineke itatu nabwo wagura nka 20 cyangwa 10. Shawe Jackie, rero hari umukiriya nyine njya akira imineke nyine, ajyamo n'akatipu nyine gatubutse tu. Ya mineke yawe ujya ucuruza? Eh. Eh. Sha, ariko rero nta mafaranga mfite, ntabwo se wanguriza nkamushyira ko ndi buyagusubize mvuyeyo? Ushaka nkangahe? Nka 5 birahagije. 5 byonyine? Ese biravamo ra? Sha Jackie, uzi ko Rumara ampamagaye nkamfitiye surprise? Rumara? Wihe surprise se kandi? Umva, nanjye ntabwo mbizi. Eh. None baba ari ba basore b'iki gihe? Ego. Akaba ashaka Rumara se? kugushuka. Umva, Rumara ni umwana mwiza, arasenga, nta n'ikintu namushinja. Nibyo? Ni ukuri pe. Wasanga ari wa mumarayika Imana yatweretse, akaba agiye kukugirira neza. Ego ko, gusa marayika wakuruta ni uwuhe wankuye mu muhanda koko? Ibaze nawe ahantu wankuye, uri ukuntu wankuye nyine ahantu ku muhanda, nandagaye, narize. Umva, ibaze nawe umwana w'umukobwa nkanjye ukuntu nari meze, ariko nyine reba nyine narakeye nyine, ndagushima pe. Nta kibazo rega, Yesu agira neza, wasanga ari umumarayika w'Imana nk'uko twasenze cya gihe akabitubwira, akabitwereka. Ugende umwitabe, nta kibazo. Sha Jackie, rero kanjye kumva ikintu Rumara ambwira. Ubanguke. Ndabanguka. Oh, umukobwa wanjye wahageze se? Amakuru meza? Neza neza. Meze neza. Meze neza. Okay. Sha. Nari ndi hano. Nanjye mise nyine mpamenya ntabwo nigeze nyoba. Sha nari ngufitiye ka surprise rero. Ase numvise umbwira surprise. Ntese hari akantu ushaka kuba ngo njyane mu rugo? Akantu ko kuguha kujyana mu rugo niko ushaka? Ko baza ari akagifuti ugiye kuvuga ngo njyane mu rugo tu. Hano harimo utugifuti twinshi naguha. Aha naho ni ahanjye mpashinze vuba, ndumva nta n'umunsi urashira mpashinze. Uzi ko uri umukire. None se nagira ngo nkubaze ikintu kimwe mu buzima. Uramutse ubonye nk'amafaranga wakora iki? Shaka kuva kera numvaga nyine nacuruza tumbyiyumvamo. Washobora gucuruza? Cyane. Niba ubibonye wabicuruza? Ni ukuri pe ndabishobora. Okay. Inzozi zawe rero zibaye impamo, aha ni we nahateguriye kubera ko mushiki wanjye yigeze kuguhohotera. Aha ni nko kugusaba imbabazi, aha ni nko kugusaba imbabazi. Rero aha ntago naza kuhakorera urabizi. Impamvu nuko agira ngo uhansange. Ibi byose ni ibyawe, ugerageza amahirwe yawe yo kubaho, sibyo? Yes. Aha nawe. Urakoze cyane. Bami igikobwa. Umva ni ukuri inzozi zanjye zibaye impamo. Aha ni iwawe, sibyo? Ese ubu koko ngiye ndi kumva umbeshya. Ntabwo nkubeshya, ibi byose ni ibyawe. Dore amakuru yose arimo aha ngaha, uko ibintu byagiye birangurwa, uko uzagenda ubicuruza ni ibyawe. Nta kumverisa, ubwo uzarwaneyo nuko bitazahomba, sibyo? Ntabwo byahomba. Hanyuma rero nari mfite akazi kenshi, nagenda ubwo wasigarana n'akazi kawe. Oya. Nibisanzwe. Reka tube turi kumwe. Oya mfite akazi kenshi, sibyo? Tuzasubira, sibyo? Reka njye mu kazi. Amakuru yose urayasanga muri iyi. Urakoze. Mana we, nukurumva unkoreye ibitangaza, ibintu byose nahoze ndota kera, mana we mbigeza umva. Mana ni ukuri rwose uhabwa icyubahiro. Asubura umarara bimpaye koko. Mana ndagushimye pe. Ndabona umeze neza pe. Umeze neza. Wamamagaye igitaraganya, ntabwo nari mbyiteguye. Nubwo witeguye. So nawe naguhamagaye, mushiki wanjye yasubiye iwawe ubizi? No, namuhamagaraga fone ye. Mwari inshuti. Wayijyanye he? Namushubije mu Bushinwa. Kubera? Mwese ntabwo mwavuganye buriya ko muri inshuti, ntabwo wazi. Oya duheruka nambwira ko wamushitinze nyene hari umwana ngo suzi si ibyo mwakoze, amafuti mwakoze. Ariko ntabwo nuko Rumara yabyivanzemo, naho ubundi ntabwo ari Rumara. Ntabwo wambwira ngo umushuti wanjye nuko yabyivanzemo. Ntabwo ari byo narabibonye. Aya niwe ndabizi. So namusubije mu Bushinwa. Ntwaye inshuti nakonde. Wihangane. Ariko hari indi nshuti ndabizi kuri wikunde. Tuzahuza se nkuko nahuzaga cyane kandi we ntabwo ari umwana mubi nka mushiki wanjye. Hari ibintu mushiki wanjye urabona ko yageze inaha akajya mu magurupe akuramubeshye wenda. Sawa niba naramubeshye biragaragara. Mushiki wanjye yashebeje izina rya kampani yacu. Ubwo nanjye nshyizemo. Kandi ntabwo aribyo nashakaga. Oya wowe njye navuze kuri mushiki wanjye. Kubera ko twari turi kumwe. Si mwari kumwe se? So ndashaka ko izina rya kampani yacu risebuka cyangwa ryakomeza ritivanzemo amafuti ya mushiki wanjye. Hari undi mubyara wanjye ngiye kuguhuza nawe. Muganire, ndabizi muraza kuba inshuti pe. Nawe ni umwana mwiza. Ariko ubundi waba uzi impamvu nashubije mushiki wanjye mu Bushinwa? Ntabwo nyitekereza. Ndabizi kwiza. Ni kakana k'akazunguzayi k'agakobwa kariya mwabujije amahoro. Kari akazunguzayi se gahuriye hehe na mushiki wawe? Ariko nawe ntukansetse rwose. Oya, njyewe ndashaka kuvuga ko ari impamvu nyamukuru yatumye musubiza mu Bushinwa. Rero hari undi ngiye kuguhuza nawe. Mubyara wanjye nta kibazo afite, ndabizi ni muhuza. Noneho nkashaka ko ari we dupangira musaza wawe. Mushiki wawe biranze uzanye mubyara wawe. Ndabizi ko numubona. Numubona. Ahubwo we uri mushiki wanjye uzahita umwibagirwa cyane. Ari sharp, ni umwana mwiza. Nabangeze amahirwe. Ndamugushimiye. Umva nkubwire. Uzirumara abari gutereta ka kazunguza imba mbona ukuntu akarira nkabona ari mu nzira zo kuzamutereta. Ya mushiki wanjye ntabwo yabikora. Rero yaba dusebereje umuryango. Nizere ko mubyara wasobanutse. Umva ntabwo ndi kwikoraho. Byagenze gute? Ubu ngubu ndi umukire man, nzanakwimura. Reka byagenze gute se sheri? Ubu ngubu mfite iduka rirandepi. Ye? Umva mumarayika mana we, ntumbwire. Umva wa marayika twahuye. Ye? Mana we uhabwa icyubahiro. Ni ukuri Imana ndayishima. Uzi ko ntabizi ko ngiye nava ku gataro. Ye? Niyo mpamvu namuzanye. Ahubwo se ntago wumva. Niyo mpamvu namuzanye. Naba ngize amahirwe Rumara yahita acika kuri kariya kazunguzayi, ariko njyewe nako hasi hejuru nako narebye ukuntu kamwirebesha urakoze bwishimye buriya ni ibiki ubundi. Ariyo mpamvu mwamubujije amahoro. Oya njye ntago namukunze. Habe no kugira mushiki wanjye inama abana ahubwo mushiki wanjye naramukundaga nawe nzi ko ahubwo yongeye kuzabuza. Umva nyine mubwire sibyo. Naba ngize amahirwe uwo mukobwa nimukunda nkabona nyine nawe afite igikundiro nka sister wawe. Ndabizi ko azakora umuti kabisa. Ni karibu. Ahubwo se nta muntu ujya umuvuga ntubona akayisaza. Ni karibu mukobwa. Biteze. Ni byiza. Ibaze nawe njyewe iduka. Iduka. Rumara se yaguhaye iduka cyangwa? Rumara yandemeye. Yesu we, Imana ishimwe ni ukuri. Umva yahabwa icyubahiro. Yo, Imana ihabwa icyubahiro ni ukuri. Byagenze neza? Neza cyane, umva birenze nuko ubitekereza. Ye umva, ni ukuzajya kunyereka. Umva nzakujyanayo nyine. Umva ndaje nziguhe neza. Umva zimbe neza kabisa, umva ndaziguha mpereye ku murongo. Uzi ko twakuvugaga nawe uri mu muhanda? N'uyu nguyu. Inzobe ni zimwe. Meze neza. Uyu rero ni mushiki wa Rumara. Ndabona mwese ahubwo mwenda gusa wagira ngo icyo mupana. Ni mushiki wa Rumara. Nitwa Queen. Alice. Yego mwebwe. Murekera aho ngaho. None se ngiye ko mutambuza. Ubwo nagize ishari nyine. Turabanza tukisobanura uko twisobanura turi abakobwa. Wabonye ameza ate? Ni sawa cyane. Biza. Ubwiza bwanyu ni umuryango. Rero Alice uyu ni mushiki wa Rumara nk'uko nakubwiraga. Ndashaka ko nabahuje kugira ngo tuganire kuri ya gahunda sinakubwiye. Ndashaka tubiko tubigenza kwa kundi rero. Nishimiye paka Alice ni mwiza. Nzababera umwana mwiza gusa mwebwe munyizere mungire icyizere njye nzababera umwana mwiza. Ntuzatume mbabaza musaza wanjye. Icyo ntabwo cyabaho. Icyo ntabwo cyabaho sheri. Ubu tugiye gukorwa. Humura nyizera kandi natagukunda nzamenya ko nta kintu nzi nako.